Papa Sava. Mane cansa. Ok. Passava no mundo, não corre de tomate o arrozinho, o cacho, capô na moeda, a maheiro. Voilà, ça, ça, tu as dit courtier.
kuhara. Moi, je m'en fous. Oui, je m'en fous. Je suis avec toi. Je m'en fous. Je sais. Je vais couper. Quand il y en a trop, car il est trop gâtif. Voilà. Angre do saca treve. Que? Não é de ti burjas? Burja tangira kuvugati. Voara zenome. É nome do carité. É nome do caráter. Avec l'âme d'amour. L'amour qui se pend vers le côté de la terre. Azatungu kaita kabona se nkahindure oya oya kubitas nkahindukiza se kuryo mwese mwakabona oya ukomsas nani ngatera agahindukiza bi oya reka nakubitasa. Oui, entre comme chef. Wow. C'est pour moi. Pour moi. Sana umugezi umugezi utuje ariko utarimo amabuye ngo umve imi umugezi uhurura ahubwo umutuzo utekane umutima wawe nkubanga. Je t'aime. Moi aussi je t'aime. Wow. Bah tous les côtés, on est ensemble. Oui. Et avec les voisins, on est tout connecté quand même. You take a seat. Thank you. Yes. Amakuru. Ni meza. Nari ngukumbuye. Nanjye nari ngukumbuye cyane.
bizagorana kugira ngo umuntu akebuke iruhande mu gihe yicaranye n'uwakunda, ariko iminsi uko izagenda iza isi twinjiramo dore imirabyo yaturuka hazaza si cyangwa se ahahise. Reba izuba rirarasa ukwezi nako gukebye inzora. Niwe bari guhamagara? Ninde? Ah, ntabwo ari we. Reka tube mu mwanya twinjire mu rukundo, twinjire mu gukundwa, twinjire mu kubana, twinjire mu guhuza, dusweke dusabane, dusabagire, ariko ntidusanze ibyo dusanze kandi gusesekaza ibyishimo ku munwa. I love your dimples. Thank you. Wewe seka msa onela. Wow. Voilà. Ni keza cyane. Uragakunze cyane. Nibyo. Thank you. Dash. Dash. Gusa ukurikire rano. Voilà. Ese. Iyi foto ni yanjye. Yese sasa. Ni ya sasa. Ni ukuvuga ngo rero iyi gitari ndayizanye ngo ucurange, ariko ucurange ucurangira sasa. Okay. Just push. Okay. Show me. Nagutekereje nkikubona mutima.
mutima wanjye Rwanda bashinege kamwiza wanjye ni wakuruta ngo abimbire Mungu harire hoya nawe naje iwanyu kukuramutsa iwanyu barankunda bati tuguhaye utarutwa ngo mwihoranire ko nayi by'imivugo n'ibisigo ko nakuririmbye nakwise juru twambaye ibirenge mbavugije impundu none se kurekurira ni wa juru ry'umunezero niwe tuje rituye iwanjye niwe byiringiro niwe byizero niwe w'amahoro ahinda nkumva akayaga keza kavi kusi kusi kagani kasi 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 kagani kusi kusi uko umunsi ugenda ukarinda urenga nkumva nanezerewe warantashye ndatuza warantashye ndatekana warantashye ndatimaza nakwise mahoro yanjye ntiye ese mama iberaka akavubi karimo guhova mu ndabo zanjye nateye hariya hanze unyiturire mu mutima ijoro ritakwe na none se bebe ishuri nyine waretse waretse nyine waretse ahubwo se wowe waba uretse sheri kureka wa mugani nyine urumva ngekera nta kibazo uti urakumva ndumva nyine mu mutima bitimbye wagira ngo nifuke yatashye ahateye ibijumba yaba amagande cyangwa nsese agatebo kugira ngo nyine sibyo nyine sheri ariko nyine harimo imbogamizi oya imbogamizi reka nkubwize ukuri ni ukuri ntugire ikibazo na kimwe njyewe yarambwiye ati n'ibihumbi 65 ibihumbi bingahe 65 vuwara ngo bafite nyine ntuza abantu bahuriyeho ni itsinda rigari bati turagiye dutembera u Rwanda rwose ntimuzaherayo ati tumanutse aha ngaha ku giti cy'inyoni Nyabugogo urahabona twambuka ikiraro ruriba bazamuke TR5 urahabona hariya ku Ruyenzi bamanuke bagere hariya kuri iriya soko bishenyi bishenyi bambuke hariya kamera nzovu bakomeze bagere mu nkoto bongere bavunure hariya bahinga ibintu by'ibigori byinshi bya duhamikadiri gutyo gutyo bahita nitwe kwatinda sibyo bahite bazamukira ku karere ka Kamonyi ku Kamonyi hari hafi hariya wibuke yuko ariho umuntu witwa Mazimpaka yari atuye ku ijuru rya Kamonyi abandi bakamwita umusizi w'umusazi umwami w'umusizi w'umusazi
ariko siko byari bimeze ahubwo agira ibonekerwa akabona ibintu bibonye ngo yigeze kubona abantu basa n'inyanya barimo guhita mu bintu hejuru mu bitebo no afata igishishwa cy'umuneke cyangwa umuneke ashyira ku mwambaro arasa ati ntimuzagaruke ariko yerekanaga abazungu batabizi rero ba Rwanda bakavuga ngo ni umusaza ariko ari umuhano bagahita bakomeza hariya kamonyi handi ku masukurazi kwa papa Yohani Pawulo wa kabiri yeswe akese hafi iwanyu yego ibintu byose ukigibuka mba nyibyibuka za mu kiryamo cy'inzovu aho hasige rero urumva kutaye kaburimbo itumanuka uhitugera rugobagoba rugobagoba iyo ukasutya ushaka kujya za mugina hari ikivumu hariya hafi bacururizaga bacakara urabyumva ariko ntibyatinze kwa rugaravu wakomeza hirya ni kwa ngunda aho akomoka kwa ngunda hariya wakomeza ukagera ku mugina wa jenda na kabugondo kwande kwa rujindiri wahimbye inanga nyinshi inanga voila sochie dor inanga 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 iniyo nanga eh rujindiri yacuranze umbi munga urayizi kumwara wanya winyanje siro yeho uri mwiza muza ya mwezi oye acuranga imitoma imitoma rero nanjye intera utuntu mu mutima cyane ndagukunda ganyo inyonga we ndagukunza rwarwinshi inyonga we ndakumera y'imboguza agati y'ibituza byombi inyonga we zikorakora ndakumera izindi inyonga we munsi y'umukondo wazikora kuyamoga mama ntihapfutse aho naho ntabwo bagiyeyo ariko bakomeje bagena imuhanga barakomeza Ruhango na nanga ingare bagera hariya mu butansinda bwa Kigoma na Muyange aho ibisumizi bya Ruganzu byarasaniye bikamarana bati umwami aratanze twe dusigaye dukora iki ukamanuka i Nyanza umugunze w'abanyura hazi aho kami yatwikiraga ibirenge ariko reka utuhagi tuharenge reka twigerare hariya noneho bamuritse inyambo tugere kwa Rudahigwa ingoro ya Rudahigwa turebe imwimana mushirarungu ata wose tuzahagenda bakomeza urugendo bahavuye ngo bakomeze handi mu nyambo ni bahita rusatira za rusatira hafawo urahabona noneho bakomeza hariya noneho batuburira imyaka hose noneho bari kugenda banyura hose baragenda bahareba za rubona ni rubona ni rubona sha bakomeza no kwa mukobwa mwiza bazamuka baganamize barenze cya gishanga cy'umuce isave ntago makubwira hamwe umwami yavuze ati mwohereza abo babazungu inzara zabikirayo ni mwishyamba bukeye mu gitondo basanga bacanye bibiriti bacanye urahabona hose bazahareba nta no gukwatambuka bazagenda bareye bakomeze huye bakomeze mu bisi byahuye kwa Nyagakecuru umwe wasenyewe n'iki n'ihene ibitovu zikabirya nyuma bakamutera ndavuga Ruganza akamutsinda nuko ni ruhande kwa mpanda hande bakomeze bageraho ngaho za kitabu urabona basure Nyungwe bagera hariya kuri hariya mataba ya Nyungwe bagera muri cyakiraro cyo mu kirere umuntu wese agera akagenda titira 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 bakomeze handi kuwinka ubwo nago nkubwiye ya masumo bajye kureba sha na za chimpanzee zifite ibintu bimeze wagira ngo nyine no y'umweru bakomeze bagende za kamembe bongere bavunure bagaruke Nyamasheke barebe kwa Rwabugiri kubigabiro bya Rwabugiri hariya mu mataba uri kuhumva banyureka hariya za Karongi none urabona hariya Karongi hariho igiti bita igiti cy'abakobwa kira giti cy'abakobwa rero umukobwa wese wagumiwe yaragendaga akagipfukama imbere
agahita abona umugabo reka uzamure he nyabihu ukomeze he ugeze rubavu sibyo ureba ikivu gitambagire ntabwo ngiye kukubwira ngo mugeze kwa Richard Kanti cyangwa kwande ibyo ntabyo nshaka ndahita nkumanura nyundo hanyuma hariya nkuzamure za kiyaka nkomeze nkuzamure hariya zabazirete nkuzane noneho hariya noneho bahororera iki inya inka ndi kuhabona bigogwe magutakire naho bazatambagira no bahite bahamanuka Musanze Musanze nibagira ngo bahite bakataho gatoya bazamuke kinijya hano hakonja cyane nibarangiza bazamuke zasabye inyuna karisimbi kujya kuri ingagi nibavayo bavunure nanone bamanuke Musanze hari isumo rihari hari rya zamuramba oya rya zarwaza zarwaza ariko hari ukiri na Musanze ushaka gukomeza za nyakinama ukareba nkotsi na bikara naho ngo bazajyayo barebe rirasumo za rwaza bahite bakomeza bamanuke nyirangarama bazamuke rurindo hejuru bagere ku kirenge cya Ruganzu urabona ku kirenge naho baharebe bababwira amateka bamanuke hehe Shyorongi yacu za Kanyinyare ya Shyorongi baze bagere ku giti cy'inyoni bongere bakate baze bizabatwara iminsi ine 4 days kugiye se ndaje ndaje ngin 4 days voilà voilà ntugire impungenge urumva turi bangahe babiri nge nande na turakurya hehe cyane turahumura ubundi uko kituba tutazanye ntuzanye ne kamera mane oya twa dushaka babiri urumva rero icyo cyangwa kukubwira nuko ndaza kudufata selfie nuko iyo minsi urumva hari ikibazo gihari impungenge nizishize nyine shari ntago ari izo mbogamizi narindi ku ugira izihe mbogamizi aha ni iwawe hariya ni iwawe hirya ni iwawe hepfo nta muntu hano uzaza kukudera Shari nawe hari ikintu ushaka kukubwira muteze yombi nyine ikize nyine Shari nyine bimwe twagize byaragize kuba barase we yunzi rabo byongera na ya nyine nyine byabyaye umusaruro urabaza ngo uyu munsi ni saison de record no munsi wo gusarura oya ikize nyine mba numva mfite amatsiko menshi cyane yo kukabona useka zawe kazi kuririmba nkawe hari uturirimbo njya nkunda tw'icyongereza cause all of me utuntu mu mutwe zawe akabizi love you yego gafite inyinya useka zawe kazi kwandika nk'imivugo kazawa sibo so ko naga kiri kuvuka iki nago uri kubyumva iki se ko papa safuka taya karimana are we are karimaho kagera gatese nje mfite murumuna wanjye ariko bakubwiye papa safa gato uzabas kagiye maho gateze kagiye maho gate
ubwo uraje unteranye n'umugore wanjye numara kuneranya n'umugore uvuge uti imitungo papa Sava afite iyi nzu tugombe tuyigabane ya indi yaruguririya tuyigabane ya fete attention we hano tubikorana gwambwiraga ko buri minsi itatu kajya muri ntuza muri masturbation ntabwo wambwiraga ko wenda kujya muri regere ziburi minsi itatu utwite ute nyuma yaho ntabwo naguhaye kinini wowe ntabwo nakiguhaye papa Sava kazaha gafite inyenya kazaha karirimba kazati usicheze na mimi chende jawandaya nagwanya kinini uti nibitanakunze ndahita ngenda nyinwa kubera ko ndi regriye kuki utakinyweye papa Sava niwe uri kumbwira ayo magambo tuza gato ntago nzi uko ugenda ungabanyukanga reka muri iyo nda papa Sava gato muri terisi yawe mundi bya komasa tujye twubahana tujye twumvikana nono jamais de tout uraza hano tugakora ibyo dukora nka kwishyura ukagenda ariko ibyo bintu byo kuvuga ngo ka papasa kazaba gafite inyinya kazi kandika imivugo gate urarira muzanire sisafuriya uririremo noneho baricyamo ubugari papa Sava niwe uri kumbwira ayo magambo toka weye ariko umuntu aba yariyerinze ukiga amashuri yawe wirwanaho wirukanka ngo ugire uwo utsindira ugahimba imivugo bakaguhemba kamambiri na za dictionnaire ukagira utyo ugahimba ibisigo ukakina teatre warangiza ukaza kuvuga ngo ka papa kato kazaba karirimba kaza arewe bwiza bupfuye urupfu ubusa mu ruhu rw'imbwa jamais, urumva na mereza niyo kadre zana iyo kadre oya papa Sava tuzi tubasi tuzi iki kadre ishobora no kugukira ntabwo mwite mugabo mwiza ariko nawe ureba ukuntu ngukunda ukavuga uti reka basi ngukinishe unyinishe ute wowe ariko njyewe uzi ko najya mpfa kurakara njyewe ni izina ry'imana ukuvuga ngo ngenda nakubyinira kwasa zonga izongi zongi nta kibazo kabisa si byose bebe oya hanyuma umaze kwicara uragenda umbona nk'igikoresho imbere yawe umbona nk'ikimashini uzajya ukoresha ukubonye mu gihe mama Sava adahari sasa ndi umwamikazi mu rugo sasa ni njye wo kwitabwaho ariko ndakubwiye ngo ndagutwitiye ndi no kukubeshya ungize ikigoryi imbere yawe oya ni bya bindi byacu byo gukina nyine wowe nande byawe wowe nande nje mu teatre uri kubona njye naje hano nje gukina teatre wowe urifata nkakubwira ngo ndagutwitiye ukambwira amagambo nk'ayo mbwiye mama Sava atinda gusohoka hano sasa ngwino ubu ngubu ibintu byose bimeze neza hanyuma ukanjyana hariya mu cyumba cyawe ukajya kunkoresha ibyo ushaka ariko nawe ubishaka raro sherishe dore amuru amuru wowe urukundo uraruzi
amoro biba konjegero veribe eme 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 ubu mama savazi kuri kumwe twa tugamba ari kunyibwirishwa mama savazi kakanaguzwa gusa ariko abagabo ni mama mutekereza ko muturusha ubwenge bigeze he niba mwiyumva nk'abami niba mwiyumva nk'ibiki Oya reka mbumugaragu reka mbumugaragu Umugaragu wande Umwami akazi ariko dutuze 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 dukora iki tujye mu cyumba Dukomeze umubano umubano ramitsi Papa Savanda yankubye ko nari indaya yawe Ndagira ngo nkwibutse ko ntahari kuko waguze umugore wawe Izo amuru uri kwirirwa umbwira undirimbira Na ubwo nta nuguze icyo bisobanuye. Nibuze kunkunda. Nkunda ureke mama Savu. Nibuze gukunda mama Savu. Wikomeza kuncunaguzwa nkaho ngiye ndi gikoresho cyawe. Ariko twagira bikagira. Kabi ntujye ubura n'amagambo yo kuvuga. Ushaka kumena ikadi. Ariko ifoto irimo ni yanjye nacyo yimene umuhereze ifoto yanjye akiraze umva mubwire papa Sava niba wari warabonye ndi nk'akagurya uzajya uzunguza uko ubonye ntabwo ariko bimeze niba naraje ngukunze Na uri kunyereka urukundo kumba uri kunyinisha. Ushaka kumfata nk'ikimashini uzajya ukoresha uko wishakiye. Nge sasa suko nteye. Sasa suko nteye. Ntakebutse. Niba uri indaya, ujye ujya kugura indaya ku muhanda. Utazigera wibeshya no kongera kumpamagara. Kagabo kadashobotse gusa. Oh, I'm a gun.